Indashyikirwa, indashyikirwa, indashyikirwa ni ikiganiro mutegurwa n'akarere ka Nyaruguru. Kwicara ikiganiro ndashyikirwa, umenya akarere ka Nyaruguru kavuye, aho kageze, n'aho kaga. Turabasuhuje mwe mwese mukurikiye televiziyo y'u Rwanda. Ndi Theo Blaise Kigabo, mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Hashize imyaka 33, amabonekerwa abaye Kibeho atangiye kubaho. Hazajya 28 Gushyingo, mu mwaka w'1981, ubwo abanyeshuri bigaga muri koleje y'Ikibeho batangiye kubonekerwa na Bikira Mariya. Kuva muri uwo mwaka 1981 kugera mu 1989, ayo mabonekerwa yakomeje kugendaho. Mu mwaka 2001 niho amabonekerwa yemewe n'i Roma ko yabaye ku mugaragaro. Kuva muri uwo mwaka, mu karere ka Nyaruguru abantu basaga 500,000 barahagenda buri mwaka. Gusa hakaba iminsi imwe n'imwe usanga abasaga 40,000 baza ku munsi umwe. Muri iyo minsi twavugamo nko ku itariki ya 28 Ugushyingo buri mwaka. Mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi, tugiye kurebera hamwe uko uwo munsi mukuru wagenze, ndetse turebye akarere ka Nyaruguru kamaze gukora kugira ngo korohereze abo bakerarugendo bagenda akarere ka Nyaruguru, ndetse n'ibiteganywa gukorwa kugira ngo abashyitsi batugenderera bakomeze kuza bakirwe neza kandi baze bisanga. Iki ni ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Ngende Theo Blaise Kigabo nk'uko bisanzwe, tubahaye ikaze. Tariki ya 28 Ugushyingo 2014 ku butaka butagatifu mu karere ka Nyaruguru hizihizwaga ku nshuro ya 33 isabukuru y'amabonekerwa yabereye Kibeho. Hari tariki ya 28 Ugushyingo 1981 ubwo abanyeshuri bigaga muri Collège de Kibeho, ubizwi nka Groupe Scolaire Mère d'Hiverne, batangiye kubonekerwa. Abakobwa batatu barimo Natali Mukamazimpaka, Alphonsine Bumureke na Marie Claire Mukangango nibo bemejwe na Kiliziya Gatolika mu mwaka w'2001 ko babonekera hano Kibeho. Kugeza uyu munsi usigaye Kibeho ni ya Natali Mukamazimpaka, abandi barimo Marie Claire Mukangango yitabye Imana na Alphonsine Bumureke akaba abarirwa ku mugabane w'i Burayi. Njyewe nitwa Natali Mukamazimpaka, nkaba nari umunyeshuri hano muri koleje muri iriya myaka y'1981. Nkaba nariganaga nyine na Alphonsine na Marie Claire. Twagize amahirwe yo kubona umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo. Yaje rero ndiho nsenga kuko nabikundaga cyane, ari nimugoroba saa moya n'igice. Asanga ndi kuvuga ishapuri arampamagara, ntabwo namenye ko ari we. Gusa nabonye ari umuntu udasanzwe ko yari ari mu rumuri kandi ahagaze mu kirere. Yavuze ati, "Natali mwana wanjye." Nditaba mpita mbona nari ndi hahindutse ibyatsi byinshi. Hanyuma arambwira ati, "Usenga cyane, usenga cyane, usabira isi kuko imeze nabi." Mbese bifata imyaka 8 atubonekera ku mugaragaro. Nyuma rero yaje kutubwira ko atazagaruka. Ni muri ubwo buryo yasaga nyine tumubonesha amaso, ariko ko azagumana natwe akomeza kutuba hafi. Nuko nyine tutamubona agendera akomeza kugaragaza ibimenyetso bikomeye ku muntu ku giti cye cyangwa muri rusange iyo baje hano gusenga, bigakomeza baza hano. Mbese ukabona ko hari ingabire zidasanzwe. Kuva inkuru yakwira ku isi yose, basaga 500,000 buri mwaka bakora ingendo nyobokamana bagana Kibeho mu karere ka Nyaruguru. Uretse gusenga, abakora izi ngendo banahavana amazi y'umugisha ava ku isoko ya Bikira Mariya. Abandi bahavana ubutaka bashyira batarahakandagira bakabukandagiraho kugira ngo baronke uwo mugisha. Gukomeza kwakira abagana akarere ka Nyaruguru cyane cyane kuri iyo minsi mikuru izwiho n'abantu benshi, ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bwo butangaza ko bwibanze cyane mu kongera ibikorwa remezo i Kibeho. Hari byinshi bimaze gukorwa mu rwego rwo gutunganya umujyi wa Kibeho ku buryo bubereye abakerarugendo baza batugana. Bimwe mu byo twavuga hari nk'amahoteli cyangwa se amazu yakira abantu amaze kugera muri Kibeho. Aha twavuga Guest House Regina Pacisi, hari aho bita kwa Yezu Nyirimpuhwe Nyarushishi, hari Guest House y'Abapalotine yuzuye inakoreshwa ubu ngubu. Hanyuma hakaba na hoteli nshya igeze mu gihe nacyo cyo gutahwa. Ayo ni amahoteli
ariko hari n'ibindi bikorwa remezo by'ibanze ntakwirirwa mvuga nk'amashanyarazi amazi ari hose bijyanye no kubashyiriraho internet ku buryo abantu baje bashobora kuganira n'imiryango yabo kuko batabahana amakuru ku buryo bworoshye. Kuri iyi minsi mikuru twakiriho abantu benshi, birumvikana ko n'imodoka zibatari nkeye. Imodoka zisaga 500 zirimo bisi nini zirenga 30 ni zimwe muzigenda mu karere ka Nyaruguru kuri iyi minsi mikuru mikuru izaho abantu benshi baje gusengera ikibeho. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyaruguru bukomeza kwakira abagenzi bahagana ndetse n'izo modoka zigacungirwa umutekano neza, bwateganyije mu ngengo y'imari y'uyu mwaka kubaka gare ihagaze agaciro ka miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku kibazo kijyanye na n'ibindi bikorwa bituma hano kibeho abanyabagendwa, twavuga nk'amaparikingi y'amamodoka, muzi ko hari igihe tugira imodoka zisaga 500 zirimo amabisi bisi binini bisaga 30 n'izindi modoka, ugasanga habaye ikibazo cya parikingi ndetse bikajena n'abantu bakora ingendo nyobokamana. Kuri icyo kibazo rero nabwo hari inyigo twakoze ya gare izajya iparikwamo amamodoka ariko hafatanye n'isoko rya kijyambere. Nk'ubu dufite ikibazo cy'isoko cyangwa se amaduka acuruza ibikoresho by'ubuyoboke kandi abantu baba baza bakeneye ari benshi. So ayo masoko rero nayo, iryo soko na gare nabyo ni igikorwa remezo kiremereye nacyo tuzubaka guhera ndetse n'uyu mwaka, kuko inyigo yararangiye ubu tugiye gushyira mu bikorwa ndetse dusaba n'abantu b'abashoramari ko bafite ubushobozi baza tugafatanya cyangwa se tukabibaha bakabyiyubakira kimwe n'ayo mahoteli navugaga. Mu by'ukuri twebwe tubonye abashoramari babyubaka noneho akarere tukaba twajya mu bindi, ariko ibyo nabyo ni umushinga uteganijwe kandi tubona uzafasha abagenda ikibeho. Imaze gukorwa byo ni byinshi, ngira ngo mwabonye ibikorwa remezo bimaze kugera ikibeho kugira ngo abahagenda bakomeze kugenda bagubwa neza. Gusa hari byinshi bitarakorwa ariko biteganywa gukorwa mu myaka iri imbere. Twavuga nk'umuhanda wa kaburimbo ugiye gutangira kubakwa, dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika wemeye ko uwo muhanda wubakwa kuko wari ukenewe cyane. Twavuga nk'ibitaro byo ku Munini, ibitaro binini bigiye kubakwa bituma abantu nabo batagira impungenge zo kuba baza ngo nagire ikibazo abo yabura aho yivuriza. Twavuga hoteli nshyashya nayo izatangira kubakwa umwaka utaha. Ibyo byose mu by'ukuri ni ibikorwa remezo navuga by'ibanze abantu bakenera. Hari n'ikijyanye rero na transport, navuga ko kugera hano ikibeho abantu bisigaye biborohera kuza ikibeho kubera ko uburyo bwo kuhagera transport yoroheje. Ni muri urwo rwego rero Akarere ka Nyaruguru gakomeza gushishikariza buri wese ufite ubushobozi kuza agashora imari ye mu Karere ka Nyaruguru kugira ngo nawe agire uruhare mu kwakira abashyitsi bahagenda, haba mu mahoteli, resitora ndetse n'ubucuruzi. Reka ndangize mbashimira mwemewanye natwe. Ukeneye ibisobanuro birambuye wahamagara ku murongo utishyurwa 41 60 60 ukabaza ikibazo cyose ushaka kumenya mu Karere ka Nyaruguru cyangwa se urubuga rw'akarere www.nyaruguru.gov.rw. Ni mugire umugoroba mwiza, Imana ibarinde. Indashyikirwa ni ikiganiro mutegurwa n'Akarere ka Nyaruguru. Kwicara ikiganiro n'Indashyikirwa, umenya Akarere ka Nyaruguru kavuye, aho kageze, n'aho kagaze.